Papa Natasha yari yakomeje kwanga ibya Scott na Natasha, ariko birangiye yemeye avuze ati kabisa ukwiriye igihembo mwana wanjye, reka nkubite inote y'100,000. Warafightinze kabisa, wakoze ikintu cya danje, wakoze ikintu cy'agaciro. Ibintu wakoze nta wundi muntu wabihangara kabisa, byo kugenda ukarana n'umukobwa ukihangana kabisa ati nana gutega n'ikindi uzongere nabwo umukatire. Urabona yuko nyine umubyeyi nawe kabisa aba yemeye, avuga ati umwana wanjye arategura, umwana wanjye aba yateguye. Scott ni umunyabwenge urenze. Murabona yuko Scott ari umwe mu bantu bafite skills kabisa, bajya mwa ngo skills there, afite ubwenge hariya kabisa, afite ubwenge. Ari nacyo yagiye avuga ati buri ubwenge ni ubwa mbere. Ni naho hava imvugo igira iti ubumenyi ni bwiza, ariko bukaba bwiza kurushaho iyo bwiyongereho ubwenge. Ariko ushobora kuba ufite ubumenyi ariko nta bwenge ufite, ukitwa injiji. Ibyo nabyo murabizi, niyo mpamvu Scott aba yabitsindiye kabisa skills there kabisa. Alright, reka mbasuhuze mwese mukunda The Manifest TV, people from south, people from east, people from west, people from north, people from Kigali city, people from outside of country, mwese reka mbasuhuze kabisa, mba ikase kuri The Manifest TV. This is my heart, ikaba ari filime nziza cyane. Mubonye ko filime yacu ikomeje kuryoha cyane, aho noneho mwari mutegereje ko igikwe cya Kasha kiba, ariko Juju bitewe nuko ari gukundana nande, ari gukundana na Sankara, mwabonye ko ari kugenda bicumacuma kugira ngo bizagera ahantu noneho Kasha azahura na Kidobya, noneho bwa bukwe buhite bugira ute buhagarara, hanyuma ibintu bisubire rudubi. Ahangaha rero niho muri kugenda mubona yuko nubundi Kasha biba byamabaje, kuko Jojo arabimwibwiriye. Ariko twe dukunda my heart, tuzi impamvu Jojo ari kugenda acuma amatariki y'ubukwe. Impamvu turayizi, impamvu ni ukubera iki rero? Impamvu ni ukubera yuko ifitiye undi mukunzi, akandi ntabwo akunda Kasha, ntabwo amukunda habe na busa, niyo mpamvu agenda abucuma. Ubu bukwe wowe urabona buzaba cyangwa urabona butazaba? Twandikire muri comment tubwire. Mwabonye ko nanone Nyambo ari gushaka gutanga nana gukora ubukwe, ariko Yannick aramubwiye ati rwose mukunzi wanjye ntugashyuhaguzwe, wishaka gutangana nana ni mukuru wawe, kandi umuhungu we uko bisa kose murumuna wanjye yantanga nta kibazo, ariko abakobwa biragorana. Reka nana banze atambuke cyangwa se abanze akore ubwo bukwe, hanyuma natwe tuzahita tubukora. Gusa nyine murabona ko urukundo ruryoshye hagati ya Nyambo ndetse na Yannick ibintu birimo bigenda neza cyane. Tukiri muri famiye se Bobo, murabona aremera gutera inda nana nkuko biri kugenda bigaragara. None se mama Yannick murabona yuko yakomeje kubishyuhamo ngo akeneye umwuzukuru, ngo umwuzukuru we arahari, kandi se byajya he byagirwa? Ese Bobo aremera gutera inda nana? Bobo rwose tera inda nana, nibyo mbona bishobora kubabera byiza kugira ngo uyu mubyeyi muzamukire, gira urebe uko wabigenza. Ikindi kandi ushobora kujya henda ngo ugiye gutera inda ugasanga nta nubwo ubyara, ibyo nabyo byashoboka. Ubwo rero usanze utabyara noneho mwaranamubeshye, byagorana kabisa. Ari nayo mpamvu nyine mugani ahubwo Yannick niwe watekereje akantu kazima ati ibintu mushobora kuzafata Chris akazabafasha, akavuga yuko inda ishobora kuba yavuyemo, ariko nabyo biragoye. Ahubwo wowe Bobo gerageza amahirwe kuri nana urebe uko bimeze. Ukwezi ni gushira utari wayimutera nyine kabisa, tuzatureba nanarabishaka. Ubwo wowe ni wowe kibazo gihari, kandi murabona umukecuru yashyushye, yabishyushyemo avuga yuko ashaka umwuzukuru, avuga yuko umwuzukuru we ahari. Ya tugaruke kuri Chris, murabona iterabwoba ari gukomeza n'umuntu agenda atera Kelly agenda avuga ati Kelly rero ubu ngubu ni jyewe best man w'umugabo wawe. Murabizi neza yuko mu bukwe, iyo ubukwe bubaye barabaza bati ninde ufite ikibazo kuri bano bantu, murabona yuko n'ubundi Kelly ahise agira ubwo aravuga ati mana yanjye, ibaza ahise ahaguruka akavuga ngo ufite ikibazo atwite umwana wanjye. Kandi mwabonye yuko n'ubundi inda iri kugenda imugaragaraho yuko atwite, ubwo ndavuga Kelly ahita atekereza ati ese aramutse ahagurutse akagenda agahita avuga yuko mutwitiye byagenda bite, byacura iki? Murumva ko ari ikibazo nanone karimo akantu k'akabazo mugani, murumva ko harimo akantu k'akabazo. Aramutse Chris avuze ngo aranwitiye ubukwe bwahita bupfa, ariko kubera Chris ari kugenda bicuti yawe iri
ndakeka ko adashobora kubikora, reka tuzarebe uko bizagenda. None se koko twemere ko Chris n'ubundi tumuzi, tuvuge yuko n'ubundi Chris yahebye n'ubundi yamuhebye, kandi muzi ukuntu Chris afighting, tuvuge ko yahebye Kelly kandi yaruze ko atazigera muheba, twemere yuko yabaye ikigwari. Mwarabu se noneho uriya mwana bagiye kumuzanira, murabona ari bukire nyirankotsa, ako mwarabona ashaka kuba afite abana arizosi, murabizi ko ari umwana wa mwarabu, ndetse murabizi niho ngo ahamagaye ngo bagiye kumwoherereza. None se mwarabu ko nduzi bigiye kumukomerana, urabona umugore umufata mu ishingo kuriya, murabona bizoroha mwabantu mwe muri iyi filime, murabona mwarabu azoroherwa, mwarabu nihe nama amugira? Ese mwarabu biragenda bite? Murabona mwarabu biri bugende bite? Ni ibiki biri bukurikire anyuma yuko amufashe ishingo, nyuma yuko uyu mwana aza aramujyana nawe kwa bijo bija, biragenda bite? Mwarabu ari bumukire ate? None se wowe ukunda Marihati, wo ukunda iyi filime, ukurikije ibyo Bella avuze abwiye Navi, urabona Dave atari kurengana? Mbega umukobwa, mbega umukobwa kabisa! Ngo yararyamye arasinzira, akangutse ngo yumva ari kumubwira ngo genda genda. Mwumvise ibyo asobanuriye Navi, ugakurikiza n'ibyo Dave asobanuriye Bobo, murumva Dave atari kurengana mwabantu mwe? Ese ni ukubera iki Bella ari gushaka kwitsindagira kuri Devu, kandi muzi yuko Devu n'ubundi yifitiye umukunzi we Benita, kandi noneho Bella nawe abizi yuko Benita n'ubundi yahoze ari umukunzi n'ubundi wa Devu? Ibi si ibintu kandi ni nawe wamufashije kugira ngo yongere basubirane. Ese ibi bintu biracura iki? Ese Bella inama Navi amugiriye ari bugemere cyangwa ari buze gukatira? Ha, reka turebe uko bimeze kabisa. Papa Natasha yari yakomeje kwanga ibya Scott na Natasha, ariko birangiye yemeye, avuze ati kabisa ukwiriye igihembo mwana wanjye, reka nkubite inote y'100,000, warafayitinze kabisa, wakoze ikintu cya danje, wakoze ikintu cy'agaciro, ibintu wakoze nta wundi muntu wabihangara kabisa, byo kugenda ukararana n'umukobwa ukihangana kabisa, ati nana gutega n'ikindi uzongere nabwo umukatire. Urabona yuko nyine umubyeyi nawe kabisa aba yemeye, avuga ati umwana wanjye arategura, umwana wanjye aba yateguye. Scott ni umunyabwenge urenze, murabona yuko Scott ari umwe mu bantu bafite skills kabisa, bajya bavuga ngo skills there, afite ubwenge hariya kabisa, afite ubwenge. Ari nacyo bajya bavuga ati buri ubwenge ni ubwa mbere, ni naho hava imvugo igira iti ubumenyi ni bwiza, ariko bukaba bwiza kurushaho iyo bwiyongereho ubwenge. Ariko ushobora kuba ufite ubumenyi ariko nta bwenge ufite, ukitwa injiji. Ibyo nabyo murabizi, niyo mpamvu Scott aba yabitsindiye kabisa skills day kabisa. Ariko mbashimire rero na GMMG Justin Mind the Big One Entertainer, ndabakunda cyane mwese abantu mwese mwadukurikiye, musaba gukora subscribe, share, like, comment kugira ngo ibintu byacu bikomeze bigende neza cyane, nawe nugende udasizeho agatima nibura comment and hard, it's a better, it's a good, it's a best. Ndabakunda cyane, ciao ciao.